reka twongeye tubaye ikaze kuri GB Sport TV twabotse kuri GB Sport TV channel ahanga tukatwagizo amakuru ya sport agenda agezweho cyane gatanu kuri gatanu tugenda tuyakunyuramo tuyamenagura ayicyumwiryo se ayumunsi ayukwezi ndetse nagiye kuza tugenda tuyakuzana no kuri GB Sport TV rero kuri we utarakora subscribe turakubwira duti kora subscribe nicyo gihe kugira ngo ujye wanatwe umunsi kundi nugacikanwe n'ibiganiro byacu bya buri munsi tugenda tukugezaho ubundi na umenye amakuru agenda agezweho cyane utara kora subscribe utarajya muri group ya WhatsApp nicyo giye kugira ngo ubikore jya muri description yacu ya WhatsApp ubundi kandi kuri link iratukugeza direct muri group yacu uzuwaye natwe tukugezaho amakuru nk'ayo ngayo ubundi tugusesengure gatanu kuri gatanu reka rero amakuru y'uyu munsi icyo twita Sunday football Sunday news tubuze kugezaho transfers zigezweho cyane tukugezeho inkuru zagenda ziba ku bakinnyi bagiye batandukanye ibikorwa bya sportif byagiye biba ubundi tubane nawe gatanu kuri gatanu kamwe studio rero nakiri mugenzi wanjye turi kumwe tugiye kubana uyu munsi muri iki kiganiro ari we God ngo ayikaze urakoze cyane PPN umeze neza meze neza cyane kabisa ikimwe cyagenze gute ikimwe cyari cyiza mvuye mu materaniro yego abana byari biza cyane kabisa uyu munsi urukwezi kwa karindwi kwatangiye harimo ibirori by'iminsi ngabo kwibohora ngiravuga ngo ku tariki ya mbere tuba dufite umunsi twibohoye yego tariki ya kane ni umunsi w'ubwigenge bw'igihugu cyacu urumva ko ibyishimo birahari ku mpande zo muko turi no mu minsi mikuru y'igihugu cyacu yes dushimira n'ababyitse mu ruhare abitanze kugira ngo igihugu cyacu bakibohore bagatanga ubuzima bwabo n'intwari turazizirikana cyane kabisa babaje kubigeraho ndetse n'abandi badufashe kugira ngo tubone ubwigenge n'abantu turabishime kandi intwari zacu cyane urumva kuva ku itariki ya mbere abari umunsi ari ukwibohora twibohoyeho urumva n'ibyishimo kuri GB Sport ku itariki ebyiri abari umunsi nk'ubu none ku cyumweru itariki enye ari umunsi yego ubwo ni kwifaya buri munsi none ku itariki kumwe ndabwo ku itariki ebyiri abari amateraniro kuba kuri GB Sport yego biba ari umunezero cyane ku itariki eshatu ntejo none ni konje umuvandimwe wagize isabukuru avutse kuri eshatu z'ukwa karindwi wavutse nangera hariya abareshatu z'ukwa umuvandimwe pasta yagize isabukuru nawe we ni ku ya mbere nawe kumbi muvukira we natwe naho ngaho ni ukwezi kumwe urumva ukwezi umuvandimwe JP na JP na mukuya ni muri kwezi ya ndumva ari uku kwezi muri amatariki ya mbere urumva rero ni iminsi y'ibyishimo cyane kuri GB Sport ku itariki nyayo babigarutseho ni umunsi w'intwari yes umunsi wo kwibohora umunsi wo kwibohora ukwibohora umunsi wo kwibohora ni itariki ya mbere z'ukwezi kwa karindwi umunsi w'ubwigenge ni itariki ya kane ubwigenge umunsi w'intwari ni itariki ya mbere z'ukwezi kwa kabiri yes rero ni ibyo ngibyo kuri GB Sport ukwezi kwa karindwi kukaba ari blessing buriya kandi karindwi ni umubare wuzuye w'imana so we believe to receive a lot of blessings from God this July yes sure so reka rero kuri abo ngabo bose bagenda babana twe mwagize amasabukuru muri kuno kwezi tubabwira tuti happy birthday muze kugiramo ibihe byiza cyane buriya ni byiza guserebura isabukuru ufite n'ibindi bintu biri kwacivinga mu buzima by'ingenzi kubakire kristo ni iby'igiciro gikomeye cyane n'abakunzi bacu ngira ngo bari mu mahanga yes nabo turabatashya nabo reka tubasuhuze nko muri German abantu bari muri German turabasuhuza Russia Uzbekistan bose bari aho ngaho Uganda Kampala Kenya Mombasa Nairobi host tujya tubwa Zambia Zambia Mozambique abo tuba tera jambo no muri Congo Kinshasa Congo Kinshasa ariho abavandimwe bacu nabo badukurikira cyane turabasuhuje cyane yes abo bose tuba tera ka jambo tubwa tuti musangize video zacu rwose muzisangize zirebwe muzikundisha abantu bose bagenda bazireba cyane ko twatogizo amakuru yuzuye neza cyane kuri gatanu kumenya ko yuzuye reka tuyatangirire hanze y'ikibuga dutangiye ku musore David De Gea bivugwa yuko yaba we na Sheri we bagize gutya bakajya imbere y'amaso y'abantu n'imbere y'Imana bakajya icyo batubwira yaciye impaka nyuma ko babanaga ari nk'umufiyanse we umusore we n'umustari kazi cyane muri cya gihugu cya Espanye umustari kazi nabonye ari umuhanzi umuhanzi n'umufutubureri mwumva ko ni umustari cyane arazwi cyane muri Espanye De Gea rero nyuma yuko ejo hashize tariki ya mbere yabaye free agent nibwo kontra yari irangiye muri Manchester United yavuze ati reka irangirane n'ibyishimo
banze mbitekereze ariko se ahita ko rubukwe bikaba bivuga ko kuri tariki ya kanga ejo ni tariki 3 ejo ni 3 nibwo azatangira gutekereza ibintu by'amatransfer kuri we akasimbwa asubira mu kazi urumva yakoze ubukwe n'umuntu bari basanzwe babana yego kuko bivuga ngo hani muri n'ubundi arita biharira abashinzwe kumushakira akagigo ndavuga muza ya agence agence azabaye yamo buri ya agence imufashe yari yamujyana ni bamunera ahandi hantu yajya na match sunite ramwifuza gusanze ikibuga urumva kameze neza yakoze ubuko cyane umukobwa mwiza cyane w'umustari kazi namuruto yego ari namuruto afite imyaka 5 ariko bafitanye nabana ya bafitanye abana ngira ngo none aba ngabo njye nago bibuze gusinya byende bya contrat zirangira aba ngabo kuno agiye kwa bana shoko agiye kutabana igihe kirekire ya nyeka ko mariage ne bayikoze urumva bagiye mu nyiko urumva nago ari imwe byo kuvuga ngo byamese umunani imyaka 2 kandi mu bukwe ndavuga ngo bukwe ni umugisha muri twe nawe uri abukora yego gusa akaba tubanje turababona tugendera ku birenge byabo munsi kundi muri za Jean Paul umuvugizi wa Rayon Sport nawe yavuze ati bisi sinabivamo byo kurara ngiye nyine terekana ishakira umugore nawe turacyari mu bukwe turacyari mu bukwe nabonye umufasha we yari yambariwe na Sadate Munyakazi wawe Rayon Sport wize kuyobora urumva ko nabandi ba sportifu benshi cyane bari bamwambariye yego e bantu ubona ko rwaruka bwiza cyane ngiyo rero weekend turacyari mu bukwe ni weekend ari umugade yako nanone yawe haha uko tuburimo umugade Tibokuruto nawe avuga ko yakoze ubukwe rwose n'umukobwa yambuye Kevin De Bruyne umukobwa ari yabanaga na Kevin De Bruyne n'umugirlfriend urumva Abraham babana n'umugore n'umugabo n'ubwo bari girlfriend bitemewe mu mategeko aza kumwambura rero ariko bongeye bakorana ubukwe nyine aravuga ati nubwo namwambuye umugenzi wanjye urukundo nyine bajya barushaka ubwo tuvuge ko twagiye kwa Tibokuruto kipa muzinyeza mwiza cyane muzamwambire ku isi ariko ubukwe turacyaburimo eh oya sumari mwanafunzi mwanafunzi yagize ati nawe ntabwo nasigara aha tumufasha namubonye unkwiye umufasha we namubonye abo bose naba sportif tukubabwira naba sportif akora no kuri trades umufasha we akora kuri trades kabisa abantu benshi baramuzi cyane yes nungu mwanafunzi David De Gea Thibaut Courtois ndetse na Rayon Sport Jean Paul Nkurunziza abo bose bakabagiye baranga iyi weekend bagenda bakora ibirori nk'ibi ngibi cyane bamwe bavuga ati iyi niyo ceremony cyase ibintu ubukwe butatu babutegerejwe ari bwo bwa nyuma kuvuka harimo kubatizwa ngira ngo kubizera Kristo akabamo n'ubukwe so nibyo rero bakaba bameze nk'aho basoje izo step kwa resha tutu wabwa ati congratulations tubifuriza kurambana kandi n'Imana n'ukuri ibane namwe ibitambike mu bihe byanyu byiza cyane ubundi muzabashe kuryoherwa n'urugo bavuga urugo ruhire bagira urugo ruhire mugira urugo ruhire so turabifurije cyane reka rero natwe twe gutinda aho ngaho ahubwo tuze tunyeruke tugaruke kuba cyatuzinduye cyane kuko tuba twaje kurebera abanyarwanda amatransfer amakipe yabo niyo muri imiragi ndavuga ubu ngubu amakipe yabo arimo aragenda yibaka gute ikipe ya EPR arangira ngo twari turi kuvana yageze muri Colombia muri Amerika sinzi ekipe ya EPR FC bimeze bite muri kano kanya hari intwaro yamaze kuba ziri dirudan kuko zazo ni rumaza avuga kwa cyase harabikivugaho aperi ngira ngo nubwo twavuze ngo batseri byabaye dirudan tukavuga abanya Colombia n'uwitwa Ronaldo nabonye tukavuga mu ya Brazil bamwita Fabrizio yego abo bose ni abakinnyi aperi n'ubundi bitarabyemeza ariko akazikora ni ukwita ibyanyomoza yavuga ko nta mukinnyi n'umwe bari kumvikana ibwira abanyamakuru ko nta mukinnyi n'umwe yigeze rekura navuga ngo ku makuru ya aperi wo nta gakanya bavuga ngo uyu ni ofisi kuko ni ikipe ntirabitangaza ahubwo wenda tugiye muri ofisho nabonye nk'ikipe yitwa Doreste yavuze ati maso akaba ari umutoza uwatozaga umwinjije muri Musanze yarazwi cyane muri Rayon Sport yamaze kuba ari umutoza mushya w'ikipe yitwa Doreste agomba kwitoza nziza cyane umutoza nyuma yo kubona lisansi B ya CAF yemerewe gutoza nk'umutoza wa mbere wa ekipe mu cyiciro cya mbere hano mu Rwanda niwe uzaba utoza ikipe yitwa Doreste mu cyiciro cya mbere isize igiye kuza 2023-2024 urumva ko ni byiza cyane kuri twa Doreste atangiye kwiyubaka etwari ni ibintu byiza cyane kuri iyo yes ubwo ngubwo ni ukuvuga ngo etwari harya imaze igihe kingana iki mu cyiciro cya mbere
twari yari mu cyo cyakabiri ahubwo yazamutse eh imbwa yazamutse ngako yigeze no kukibamo irasubira inyuma okay nibyo twari dereste bavuga ko ikipe yo mu burasirazuba ikunzwe kurusha izindi n'abantu mu ikipe y'amateka cyane n'umu papa Castare niyo afana eh kuri BNB kuri BNB niyo afana kabisa okay naho mu yandi makuru umukinnyi witwa Noah Uwimana No, we want to go to the village. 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 We want to go umusore rero akaba kina muto y'imyaka 18 y'amavuko. Ni muto cyane. Ariko se yaje njya ngubwereko mu Rwanda, yasubiye yaraje gukina amavubi still kuri mu match ya Mozambique. Yabaye cyane. Eh ntiyakinye. Icyazo cyatumye asubira iyo muri kano kanya cyaba cyakemeza kugiye twakica tuvuga ati ura ni player wacu kuburyo n'abantu bajye bajya kumusura akavuga ati arimo aritwara gutya cyangwa still tuzanye muri ya process kumwaproachinga abe yakina gukina mu Rwanda. Nyekago wenda process yo kumwaproachinga zo yazibonye yari yazemeye kugirango naze ahubwo wenda ikintu cyo cyamujyanye ni navuga ngo ni imitegure yo mu Rwanda n'utumenyereye naruka byamubaye guhamagara umukinnyi kandi umuhamagaye ngaza kine umukinnyi umuhamagaye akaje gasana byangwa afite ntabwo yemerewe gukina afite ntabwo yemerewe gukina nyekago wenda babikosoye na Ferwa Fabana ko afite umuyobozi mushya Alphonse potegereze turebe ne niba batarabikoze bakonyeka kubabikosoye cyane kandi no Ferwa Fabana cyangwa ari mu kavuyo nyamuyobozi bafite ufite wagateganya matiku ndabona na Haji ari basigariyo ariko nyeka ku ngubu bwo rwose bitewe n'ubuyobozi bushya bwaje nyeka ko mu kwa 9 nibwo asambura ma izongera kuba ya nationale bazongera guhamagara reka turebe nimba azaba ko yarabibonye sinyeka ko azaba atarabibona reka turebe kuko rana abari umukinnyi mwiza kuba kina hariya akaba ashobwe inanya ma equipe ku rwego ari muri condition nziza ifeverizing abakinnyi bari byiza so nago byaba ari ibintu aramutse aje gukina mu Rwanda akaba ari umupro wacu bari ibintu byicyo cyane yes zin transfers zimaze kuba Kiyovu Sport rero tujye kuri cyo cyatuka dero kuri mutsinzi hanje equipe yatsinze ibitego 4 kuri 3 itwaye neza cyane muri Norway igiciro cya mbere mandi makuru avugwa cyane hano mu Rwanda ni inteko rusange y'Kiyovu Sport tujye cyatubanze kuri Rayon Sport tujye kuri chat season ticket katire season ticket gatoya kuko yifite Kiyovu Sport yo ni bide kwiganira miliyoni 5 za season ticket ureba match zo mu rugo na hanze Rayon Sport yakinye unaherekeza mu mikino miliyoni 5 ni bishatse kuvuga iki miliyoni 5 season ticket ni kuvuga miliyoni 5 ni bagiye bishyiraho na bwa standard miliyoni 5 nyine niyo nabwo niyo tike ihenze na match ni mu missing Rayon Sport ya Rayon Sport yaba away yaba mu rugo yaba hanze mu mikino ya Afrika yaba muri pre-season hose fa kwa Rayon Sport yakinye okay wiche muri VIP umeze neza wao jezi ya home na away yo mu rugo hanze uzifite pipe ni nyitozo pipe ndamse nifuza kujya gushyikira Rayon Sport imyitozo match zayo VIP ariho nicaye sinzi niba tebazwa VIP tebe bamba na ifite already ubwo bami bari bumenyerere launch sinzi ari ibintu bamenya byo kurya wageze batuma kufikina hari mu TV yatuma duhari baba bakumenyeye imodoka yawe iri muri stade iparitse neza muri parking we afite securite biransa 5M yaba ni miliyoni 5 niyo tike ya mbere ni menshi ihenze ni menshi muri rusange atari menshi cyane ngiye nagari menshi eh abantu bo mu Rwanda bafite amafaranga cyane ari affordable ku banyarwanda miliyoni rero kubakurikiye bo bandi ni miliyoni aho ngo kuri miliyoni 5 bawe mbere nabwo kujya mu neko ni za Rayon Sport oya mu nama ngishwa nama donc ugataka batanga igitekerezo cyo propose ko bayitanga aho gushikwa nama y'ibitekerezo bihari atari ko ikintu tugikore ariko so batanze miliyoni 5 miliyoni 5 urumva ko gushikwa nama ahubwo ati tujye guri mu kinyi bitekerezaho gute urumva byaba ari sawa gusa kuri Rayon Sport ku muntu yikunda ubifite n'ubushobozi asi menshi rwose ya yatanga amafaranga eh kuko Rayon Sport ari byinshi biri bukemure hanyuma wa miliyoni nawe yemerewe ni yemerewe no kujya muri VIP nawe akemererwa bya bindi byose ariko we akaba yemerewe kureba match za Rayon Sport yakiriye gusa ariko kazayemera nawe kureba na match z'imikino nyafrika ayiherekeza nawe nk'uko miliyoni 5 ameze arayiherekeza kiti cyakaba ariye no iti kinye ni ikipe n'ubundi ni ikipe umva bwo ifitasiyo nk'umuntu uri muri delegation
uje bibona ari ukuntu Rayon Sports ishobora kuvuga ati tujye gukina nk'uhanze niyo ko na mirushanya ariko bizagenda atari itikitarimo ahubwo wenda wemereye kujya muri delegation delegation runaka igiye gukina bakagusaba amafaranga bitewe na nayo bari n'urugendo magaze na hoteli ariko ajya muri delegation ya Rayon Sports niyo ko na mirushanya ariko bimeze atari kuvuga ngo wenda bizabihuriyemo ngo netike byose muzajya bagutegereje muzaba uri muri delegation wenda mugendere hamwe nka team visa bayikuboneye byose ya Wamiro ndiyo na nuko bimeze we aho bitandukaniye nuko tuzareba match Rayon Sports takiri. Okay. Hanyuma mu 500 nawe no kujyamo hamwe muri VIP. Atari muri VIP. Aho bose ukiroko imodoka ziba ziri. Zipetse neza, zimwe parking. Navuga ngo nka regionale majya yubona hamwe muri tribune mu 500. Akaba mu hajezi nawe sa Rayon Sports numva ko Rayon Sports ya navuga ngo season ticket yabikoze neza cyane. Zikoze neza ikinanchimije nuko yitangiye hejuru wumva ari amafaranga y'umurengera miliyoni 5. Wumva ameze nkaho ari menshi ariko iyo 5 hasi ni byinshi none bitangwa kandi biri affordable cyane. Wumva nka miliyoni 1 nka miliyoni 1 ibintu uhabwamo ni byinshi nka miliyoni 1 ureba match za Rayon Sports zo yakire zose abari cyo kiza cyane. 1500 still nabwo urumva na amafaranga ku muntu ukunda football nubundi ushaka kwisanga wayakoresheje arenga ku ikipe yawe kandi tebuze kwa ibyo bintu byose rero nize ko abagiye banyura muri muri Rayon Sports bayibuze kuyatanga ba president bagiye bahanyura bagacinya Sadati nangira ngo nasizishize yayiguze mu bambere bazigure babaye igiye miliyoni 5 yari miliyoni imwe yari miliyoni yatanze Sadati ndizize ko yari bongeye no kubikora yes ni bagacinya amafaranga barafite bagacinya zore bimacu rwose bakura ama season ticket barabo bazayagura kandi bashaje nabona ifasha no mu bindi bikorwa bya buri munsi. Hanyuma inteko rusange ya Rayon Sports ya Kiyovu Sports August Kiyovu Sports tujye kutacyinjira mu inteko rusange bo season ticket yarahagaze yego sira barayemeza gute ne batumiza ni inteko rusange okay reka turebe mu inteko rusange byavugiye mu rero agira ngo ni ku munsi wejo bagomba kuba ni munsi bagomba kuba cyangwa bagomba kuba ejo inteko rusange ngira ngo ni ku munsi wejo ni ku munsi wejo nibwo bagomba kuba bafite inteko rusange ejo ni yani ku munsi wejo ni ku munsi wejo ku itariki ya mbere ya nibwo bagomba kuba bafite inteko rusange ariko iyi nteko rusange yaje kuba isubikwa bivugwa yuko yasubitswera yuko abaye bategereje kwitabira umubare narengwa cyase umubare mfatira aho bagomba kwitabira iyi nama abagomba kwitabira ntabwo wabonetse ntabwo washyitse ni macyo ni muke wadubari bakeye yego undi inteko rusange kugira ngo yenda yitabirwe nkuko babyumva kaduhere nko kuri GB Sport nkatwe tukomeze dukoze nk'inama nama navuga ngo inteko rusange nka GB Sport GB Sport twagira umubare narengwa batatu tuvuge ya tuvuga umubare narengwa abantu bagomba kuba bari kugira ngo uwo mwanzuro ufatwe muri iyo nteko rusange uzi guhabwa agaciro bivuze ngo umubare tuvuge muri 45% ku ijana urumva nubwo already mwize muze 50% ku ijana bagomba gufata ibyemezo niyo mpamvu iyo nteko rusange ya Kiyovu Sports nayo navuga ngo yasubitswe kuko ntabwo umwanzuro wari gufatirwa muri iyo nteko rusange wari kuba navuga ngo bari kuzivuza ntabwo wari guteshwa agaciro kuko aba navuga ngo abanyamuryango ntibari bahagije kugira ngo umwanzuro wemezwe niyo mpamvu rero abantu bakibaza abanyamuryango ba Kiyovu Sports ko bamenyeshe kare icyo cyose nangiye kwikizaho mwibaza yego turabizi mfite ibihe bitari byiza mu buryo buri ekonomi kare njye sinabona Kiyovu Sports enda abantu ikintu cyose abana bihuza cyane ni deni ya 1990 iyi nama yari yo kuvuga ati twegeranye amafaranga dufite cyangwa ari inama y'ibitekerezo nese wajya ahubwo tugumakana kuzazana yangase ubwo kwingingo ya mbere yari kwiga ku kibazo cy'ukuntu aho bazakora amafaranga babaciye y'abanyasudani kukigaho yari koko ariyo ngingo ya mbere yari kandi turi kukigaho gutanga amafaranga uretse muri abanyamuryango ikipe ni yanyu mutanga amafaranga ariko se nyine bari kuyatanga gutari umva batinyemo bavuze ati ariko se urahaye ifaranga rirafaye nyaboneka umva ko bakomeje guterana njye navanga abayovu ntabwo babane neza cyane perezida wabo nyakuwa Juvenal ntabwo bamubaneye neza cyane kuko Juvenal isize ishatu zose yabuye Kiyovu Sports zose Kiyovu Sports yazaga ihangana navuga ngo ya indi y'amatsinda yagize umwaku ajya mu itsinda arabaye ari nakomeye gasukiye igihe ari komeye Rayon Sports tayizi n'ikipe yari ikomeye nayo makipe yari akomeye ntibabasha kurivamo na Rutsiro nyirango ni Rutsiro ya ni Rutsiro bari kumwe na Kiyovu
na yari kivurutsiro resport na gasoje mu itsinda rimwe nibyamukunze ariko yageje yavuga ngo yari isoko yari yinganyije gano mu Rwanda yavuze ngo Bassobson wabaye top scorer agora bakimenye yivi muzamu mwiza wari mu gihugu sezo ya kabiri garutse agora bawo kwihita uwa kabiri abuzwe abuze igikombe nyavuga ngo finalo zabaye twese turazizi zabaye irusizi hakwiga ishyamba twese turazizi niho bahombe igikombe isozi ibanje inono akivuze kubitego urumva ko nakijuve naratakoze navanga bivago aho bakombye kwa mu backing na hangaha nimba namakosa inamakosa yarakoze kuko bavuga ko ikosa ryo warikoze bwo gusinisha bara abanyasudani rikwaviramo no guhomba n'icyo gikombe cya champion ko bakinye baravuga ati kuki mutaduhembye bari bagiye kugira usizi batabahembye akavuga ati amafaranga hari bagiye kumva bumva sinisha abanyasudani Kiyovu Sport kuva cyemeje ariko none simbona amakosa nimba arabaye nk'abayovu bagombye kwa mwara yumvishe mukumva ko bibaho uyu mugabo Juvenal yabasubije ku ikarita niko navuga nange niko mbibona yabasubije wati ni ekipe Kiyovu ubundi yabaga mu wekwe yari jambo yavuze ngo nje gutigiza umujyi aho nje yavuga n'iri jambo Le Sport nzahenda mva mu Kiyovu Sport transit na n'ubu niramutsinda yarabishatse byarana nina gusa niba komeza ubu ngubu ndi kubibona nimemere gusinyisha wakinye FIFA amaze kubahana ubwo urumvize muri 99 nibatazishyura ngira ngo babahe na deadline nibatazishyura muri iyo deadline babahaye ibihano bizaniyongera azaniyongera n'amafaranga uretse umva ko Kiyovu Sport nabwo Kiyovu Sport byo nabwo byoroshye nabwo rero rero abantu bavuga ngo abanyamuryango ba Kiyovu Sport n'abandi bakunzi bayo nimubanire rwose Juvenal bitabire inteko rusange kuko bayisubitse bakayimura itariki itaramenyekana gusa mwitabire inteko rusange Kiyovu Sport Kiyovu Sport byari byiza cyane twongeye kuyibona yihangana na za pe na za Rayon Sports kuko kompetisi yo mu Rwanda abantu bakuye yatangiye kuzamuka Yes Kiyovu Sport rero urumva ifite ibyo bibazo bya mikoro ifite abanyamuryango badashyigikiye which is very bad kuko iyo batagushyigikiye bundi niyo ntandaro yo kuba byose bigiye kutabisubira hasi burayi n'ukuntu bashaka kuza badafite amafaranga yo kubitera na verbal conversation ibiganiro mugiranye imishyikirano ibintu bikaba byagenda neza cyane iyi kipe ya Rayon Sports ngiye ngo niyo ifite abasore babiri b'abarundi ngiye ngo ni Pichu na Abedi abangabo amasezerano akaba yarasozwe muri ikipe bivuga yuko aguma kwisohokamo akajya mu ikipe ari hafi yabo ariko nk'amakipe bamaze gutagitinga yari APR FC yari kitazabasinyisha muri kano kanya akaba bivuga ko bashaka baguma muri ikipe ya Rayon Sports ikipe ya Kiyovu Sports na Rayon Sports nayo nagushaka Rayon Sports bavuga ko ngo yaba undi yamugabana namukunda umusirikare kabisa Jean Fidel yarababwiye ati muze mufata amafaranga ngaya Nimuti afata kakanya ari proposal bajya batanga take it or leave it bashaka 35 na bedena picho miliyoni 35 z'amanyarwanda nizo bashakagabo ariko bavuga ko yabaha 40 baravuga take it or leave it 40 bari bafite deal muri Tanzania APR wundi vuga ko bitanavuga cyane bira bavuga kugira ngo resport yongera amahanuza amafaranga ariko bafite deal muri Tanzania no resport ibaha deal ya take it or leave it ya 40 20 kuri burundu yabaye rimwe ya n'umushyira basinyisha nk'imanga se urumva nyine nabo bashatse kubasumbanisha wende ibyo ngo byose babana tactique n'abantu bava hamwe baje rimwe urumva byaba ari byiza cyane kuri sport n'abarundi bagiye muri Tanzania babaha 18 burundi urumva ari 3 urumva abaye make ya kuri sport babana umushahara wa miliyoni imagine tubona umwese bagiye imagine tumwe bagira umagent umwe n'ubadiringire Onoma muri Tanzania iyo kipe niyo gusohoka. Urumva Rayon Sports abari mu na proposal yuko yasohoka. Izasohoka. Ya. Bakibyanga rero bagaruka muri Rayon Sports. Jean Fidel arabwira ati twabahaye nuza ticket to leave it babaye na deadline bati nimba ari kuwa gatanu ni urangira kuwa gatanu tayafashe. Bashaka ibindi bisubizo nka Rayon Sports. Amakuru akavuga ko rero umuntu umagent wabo arimo aringinga. Ariko yafite amafaranga. Ari biko Rayon Sports ya yogeshya mu kigongo ngo deadline yarageze se? Yari yarenze. Yari yarenze. Ariko none bakavuga ko president arimo aramucuruje bakavuga ati abakinnyi turabakeneye nubwo wenda banze kuyafata basuzuguye Rayon Sports abakinnyi wabumva. Reka dukomeze dukurikirane ibya hafi amahirwe menshi uko basinya mu ikipe ya Rayon Sports. Okay. Reka tuzite kuko ikipe ya Kiyovu Sports ntabwo mbone ntiyabagumana. N'umushahara ntiyashobora kuba. Kiyovu Sports yona. Umushahara yawubaha. Nibanze yishyure nura nira deni. Tumana tumenye kwisera. Urucaca bimeze bite? Urucaca narwo rwashobora kwishyura abakinnyi ubu ngubaho bigeze ubwo rero tuzi ngo bazitwa gute muri mwaka w'imikino bazaba bameze gute niba atazaba ari babandi barwanya kutamanuka. Cyase ndabona barwaje ari benshi na isigana nuko nguko zose. Amakipe rwose. Sintuzi ngo umwaka w'imikino mu Rwanda uzaba umeze ute agiye
wasanga ara ugiye kongera kwiyerwa makipe abiri ndi kumubya bisanzwe APR na Rayon Sports ikare ubwo turebe dutega amaso tubihe agahenge turebe aho bituganisha natwe rero ngira ngo makuru nayo ngari harandi makuru buri reka mu Rwanda nibyo ngibyo wenda tukibara ngakuru ke uko muri Afrika ni ya Miss Cedric umunsi w'imyaka 33 abantu baramwibuka cyane cyo muri Rayon Sports yego ya navuga ngo nayo ngari muri Afrika twasuye Manchester United nakina nakuru riryo nakanunu Manchester United dewe cyo twavuga nyuma so Mount utegerejwe gusinya gukora medical test kanasinya kuri wa mbere umunsi wejo navuga ngo niyo tegereje nka Manchester United ibona ko gire nyine bayisoje Mason Mount mugenzi wa Mason Greenwood ni Mason Greenwood dewe nyine yemerewe nayo guguza mu kipe ya Manchester izajya kurumva amakuru sashaka kumujyana muri kumutiza kurushwa bamuzana Maria arizewe cyane ni haga nyuma yo kubona navuga ngo akantu kari kabaye kuri Anthony yego Anthony Kinoza yako violation domestic violation let's go byana bana byavuzwe ko byaravuze cyane gusa nyine ngira ngo nago birarangira ko batamuhana ariko nyine bifite imbaraga nyeya yahise avuga ati Greenwood agomba kugwa mu kipe ya Manchester United koko umva kuri uru ruhande naho ndi mu kinya afite wasanga buramuso kana meze neza no muri training zo ku ruhande cyake ko nimbwa akaba ataraho ngo gutyo gusa yicaye arimo aryoherwa n'ubwongereza igihugu cyabo meze neza cyane nk'abonye n'amaso ni mato ari mu gihugu cya Leta z'Ubumwe za Amerika agiye kurya ubuzima ari kuri Miami ari mu gihugu cy'ubuzima nabonye ari kumwe na ba hostari bo muri Avengers bakinze za Captain America abantu yifuzaje nawe ari kumwe n'umuryango we ubona ko ari kurya ubuzima cyane Mount ya Mason Mount reka tumutize muri Manchester United yambaye Red Devils turiye ku azabacabiranye hariya rwose nibazamba azabari box cyangwa box okay Declan Rice we yamaze gutangaza ko atazahindura nimero azagumana nimero 41 yambaraga mu ikipe ya West Ham nabisoni bifite no muri Arsenal ya avuga ko atifuza kuba yaza ngo atangire yakinduranye ikipe yo gambara nimero 4 ni nawe nimero akunda ni ndiye muri Paris Saint Germain Ben White patrick n'umwongereza mini promise patambara gatano bene wetu n'umwongereza nawo meze neza umva bahura n'umukipe y'igihugu banza tifuza ko ya ni ndambe 3 rimwe se muri Arsenal 3 rimwe abaramufite simbizi asanga no mu academy naza afite 3 rimwe gato utanya rimwe bibekanye oya uko ari mirongo ine na rimwe mu ikipe y'igihugu imwe nako muri West Ham ashaka ko no mpamvu nzi vuga ati kangumere 41 n'ubundi n'umbaraga n'abaraga mu stamu ngo mari muri Arsenal. Gusuretse ko buriya n'ikinje kuzuka tufatanye ama t-shirt y'abandi niwe zangu kazitwara. Nabyo bifite some kind of pressure gushyiraho. Eh, byaho cyo kuri pressure cyane. Umva ko rwo gutwa amafaranga menshi cyane. Ukazgatwa. Ba breaking record ya Arsenal kwa amafaranga menshi. Umva ko nyine byahita bitangira kumushyira kuri pressure none nebwe neza mu dressing room. Ariko umva ko icisha bugufi. Reka utegeze tubere nimba ari cyo. Abana bagenzi bari byiza. Naho garitsiye tuzaga Paris Saint-Germain ngo baratandukanya arimo aravugaho cyane ibintu byerekeranye n'irondaruhu yuko muri Nice niyo kipe yatoje igitwe irondaruhu y'abantu yari agifite cyane cyo kwanga birabura yego ariko nyine ko tugeze turebe niba mutse bimuhamye tuvuga garitsiye navuga ko karere yabo igiye down yabirangiye pe kandi urumva umutoza mwiza cyane w'umufaransa ubona ko bitaba tukomeje kubahira cyane umva rimwe radukora giye tuzanira ndebe iriya foto iriya ni Paris Saint-Germain new signing zenzo imeze kuri uyu isezongo iyi sezo ya 2023-2024 izi new signing Paris Saint-Germain imaze gukora aka kanya eh nizi maze gukora izi ngizi Lucas Hernandez atinaga muri Bayern Munich Manuel Ugarte akinaga muri Portugal Marco Asensio wongera ngo abantu baramuzi muri Real Madrid Gendo akinaga mu Faransa n'umwana ukiri muto cyane kanga Inri uyu mu n'abakinaga mu Portugal no mu Nyakorea navuga na Milan Skriniar ari we twese turamuzi cyane muri Inter de Milan we nabone na duhiye rero rangiye mu kwezi kwa mbere ariko nyine yabaye official ya Paris Saint-Germain bigeze official uyu munsi ari signing zabo eshatu za mbere bamaze gukora baranavuga cyane n'indi signing ikomeye cyane mbona byawe na byiza cyane kuri Luis Enrique Tuzo Espanya tuje na Yese Barcelona. Nagura miki inuze yabo inumbero yabo uyu mwaka bashaka iki noneho? Origin Champions League. Ubanza n'abakanye. Umva na Mbappe bakanye bagomba kumugumana nabonye. Mbappe naga zasohoka. Bazemeje United Free Transfer. Ya nabonye na Wikit.
Nesko kuri wa mukiteri asotse na Messi ndari asotse nubwo yavuye. Ayambaye. Ariko awe kiti yongeye Mbappe bamusoraho. Ari we no wayi brand. Ni we wa brand za wayi kiti yawe. Mwambaro bazambara aho hanze. Akenshi aho bakinyimba bagusaye kuri umwambaro. Ugomba kuba uhari akenshi kugira ngo naguhishe cyane. Naho Cesc Fabregas turamuzi ni muri Jean Designe muri Chelsea. Kina muri Arsenal, FC Barcelona. FC Barcelona sorry. Naho ku myaka 33. Yari tayarinze. Abana bavuze ati ndayimanitse ameze nkanje nkanje. Ndabona ngiye kumanika inkweto. Byagenze bite se wowe? Narashize. Cyacyose cyacyo ku cyurutugo. Ahubwo rwarakize. Ntabwo icyo kibazo ahubwo ngeze kumana. Ibigenda byimuka. Ubwo biragenda byimuka nyaboneka. Yes, ni ibyo bya football kabisa. Ubonye Cuadrado. Ubonye Cuadrado nawe aravuga cyane gutandukana n'ikipe ya Juventus. Nyuma yuko yari amaze imyaka ngira ngo ni imyaka 8, 10, 10 n'ingana. Nawe yavuze ati Juventus turaho dutandukanye. Okay. Naho uwitwa Pau Torres. Pau Torres umukinnyi witwaye neza mu rero. Abantu baravuga ati ero ya 2020 avuga cyane muri za Real Madrid, Manchester United, za Paris Saint-Germain, za Bayern Munich. Aravuga cyane yamutse wa Villarreal ariko yamaze kuba umukinnyi mushya w'ikipe ya Aston Villa. Umva Unai Emery umunya Spain bigenzi wabo yamuzanye abanza mu kipe y'igihugu ya Spain. Okay. Naho ikipe y'abafana France. Ntabwo ari bya bindi byo muri Afrika cyangwa ibindi. Ikipe y'abafana abari abafana. Abari abafana. Abantu bo kuri YouTube barimo barabireba bagiye gusinyisha umukinnyi baravuga ati tujya kumusinyishiriza he. Bajya mu mujyi nkuko nka Kiyovu Sport yajya gusinyisha umukinnyi ikavuga ati reka tugende tujye hariya mu mujyi tuvuge nk'ahariya mu mujyi katikati Saint Famille. Akavuga ati no tujye gusinyisha umukinnyi. Okay. Abafana bahari rwose baje kureba ukuntu signing w'umukinnyi igiye kuba baba baramusinyishije da. Wow. Umva ikipe y'umufana yaranze izitabira Champions League abaye akabiri mu buryo bw'Ubufaransa. Yes. Nkuko ko yingiza cyane kuri amakuru nayo ngayo rero twari tubafitiye muri rusange twagiye tubagarukiramo tubanyuriramo tubakatiramo tubasengurira tubabwira ubwiru uko bimeze cyane mwagiye mubyumva wowe wabanye natwe ukaba wadukurikiye ukaba wagize igitekerezo ushaka kudusangiza twa kudirectinga kujya muri group yacu WhatsApp cyase mu gihe utabishoboye ukaguma ngo kuri YouTube hasa muri comment ukagira icyo cyamo ukatubwira duti yes abataramo. Hayona nimero wifuza kuduhamagara cyangwa kwamamaza bagiye babibona. Yes. Nabonye na Elizabeth Consultant, Travel and Consultant. Consultant, Consultant. Abantu bari bameze neza ari abantu ngo yarafite. Nabonye yarafite rwose bari bagiye tembera babanyamahanga. Nawe rero ubyifuza yasa nawe akatwandikira yatwandikira akadomaga kuri izo nimero aho ngaho tukumwitwa kugeza direct aho ukeneye icyo ushaka cyose. Yes, nibyo rero twa makuru ya rayo ngayo ubuse Elizabeth Traff Consultant the nature areas nzabahe na Harandi Harandi bamutembereze. Yeah, hari abagabo bamutembereza. Aya ameze neza ari kumwe n'umwana. Uyu nguyu wa Croatia mu gihugu cy'Isoci. Baramwibuka uyu. Waye mafane ya yisiza marange ameze neza. Ari nyuma y'izamu. Ari nyuma y'izamu. Eh, umwana ni soka. Ah, ngo ufite ngayiga neza. Ebana. Umusore Harandi so kubisi nda mu kibuga gusa ndabona no hanze y'ikibuga rutayizamu. Yego. Ari umwana ngo abaye na Miss Croatia. Eh. Anya Croatia kubanza ari beza. Yes, amakuru nayo ngawe rero turi GB Sport we sign out.